Ongera ushengure icyo kirenge aho ngaho nkwereke. Wayira ugiye kuyiba, nibyo nshaka, yego cyangwa oya? Ntawe nari ngiye kuyikora. Wari ugiye kuyiba, ntiwari uri kuyiba? Oya, nari ngiye kuyikora. Yapfuye, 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 mbwira. No. Ye baba, ye baba, koko akanyana habaye heza ra! Ariko se buriya nta kintu cyaba kirimo ra? Dore ko inzara nayo imereye nabi. None ndi kumva hari kwandika robatiri. Ariko se tuvuge yuko ibyo byo kurya ndabizi, ibyo ntibyabona. Haba rero n'utwambaro n'utuntu tugendanye, umuntu twamugira akamaro ra? Ko mbona wagira ngo biriyo. Ariko se ko nzi ko Kenya nta kintu cyaburayo, kandi nkaba nzi ko umugabo we yagiye hanze, kandi ko abana babo bagiye kwiga, ariko si ubwo urumva ari ikintu naburayo ra? N'iriya teni ndayihanura ahubwo atabaye. Ntabwo Kanyana we, Kanyana, aya si ahantu bariyora se? Ko numva radiyo iri kuvugira mu nzu imwe ahari? Kanyana, hariyo n'inka pe! Ndayicisha he? Ndatwamatora twose, ndatwegura noneho. Kanya! Nta muntu uri kumpamagara. Ehe, Jackson, wawe wari uje kwegura ifumbire se? Ko nta fumbire ifite koko? Nta fumbire ifite, wari uje kwegura ifumbire se? Ahubwo si ubwo ntuzi ko njye ibyo nabivuyemo? Nawe ngwino uyame neza. Amaye, njye narakizaga. Kuva ryari se ko ari wowe wanyeguriraga agafumbire, ubwo wakira nkazakagurirwa nawe? Wagize ngo nyangwa abantu wa mungani, buriya iyo bavuze ati Imana arahigukura igahindura amateka, ngiye yampinduye amateka. Nyaguhinduriye vuba, so nzi ko ejo bundi wanyeguriraga ifumbire igihe nateraga ibigori. Ni cyagihe nubwo nanjye ni uko naciye ku nzara, ndabatura uriya mugore abana be, afite abana batoya, kamufasha agafumbi, ntabwo njye nzikorera rero. Munsi ibi biraka. Ibi birakase ubuze amapantaro bakorana mu kazi, ntabwo bazi ubuhana rega. Nari mvuye mu Mbese? murima nangwa nyangwa ntabwo uzi amakuru. Ntayo mfite. Amaye uyu mugore ra. Ntabwo bakubwiye uriya mugabo hepfo muturanye, uriya ufite imodoka, ngo bakubwiye ko ari njye wahaguze? Karori se? Karori, iriya mirima y'imwe yari ari gushaka isuku, ni njye wayiguze. Naho izi mbyiro zo zivuye? Izihe se? Izi ngizi. Ayo kuzumva ibi nyine ni nka kwa kuntu umuntu twari turi guteruza isafuriya Ariko noza. Kanyana nagenda Twafataga ndabona. ifumbire dukoresha amasafuriya. Aka kanya urashyize rero. Amaye nka wageze ngo nyangwa se nkumenemo aha? None baho. Nkumenemo nkugurire ubibone. None wagenzwaga hano n'iki se, ko numva nyine wakize? Wari uje kumpa ayo makuru? Nyamaye ni uko nayo mvuze ati reka ce ku rugo, ntabwo nawe urabizi nk'umuntu w'umukire nkanjye, eh? Nakize na Ibyo mboneye aha ngaha nawe none. Ndabona n'inka zarakuze zawe. Cyo Iriya ubu se ntureba yaranabyaye? Ejo bundi umugabo wanjye nava hanze azamutekere ka cyayi koko. Ntacyo nemeza ati naca ku rugo. Nubwo ariko nta nubwo ndi kwicara wose, ahubwo uraharira. Nanjye urebye hari ahantu nanjye ngiye kujya kuzana utuntu two guhaha twa nimugoroba, ariko ntabwo ndi butinde. Oya, bwo genda uhahe, genda uhahe, kuko buri no kwira. Buri no kwira. Ubwo wari unyuzeho ngo usuhuze rero? Nayo mvuze ati reka ngusuhuze, nayo mvuye muri iyo mirima. None se ubwo tuvuge ko kagura ifumbire ugiye kubireka? Hmm? Gusa nazajya Uyu nezerwa mugore igihe nawe. namubwira ati Imana yashyizeho vi, ibyo narabirangije. Okay, ngaho genda, nta kibazo, kandi wari ukoze. Abo b'amafumbire nibanuza niba Karori, ntabwo ngenda ugenda. Kubera Karori se ko mfite imirima izegurwa n'iriya modoka Ahubwo ya ejo Karori? weho ejo uze nkwikiraka. Nta nifitiye Karori ku buryo yampakira Njye ndi imodoka. kugenda, reka ndi kugenda, Ngaho kuko ejo genda. ndaba naguze na moto. Ngaho genda. Hmm? Gusa nyine genda uhahe burije. Ako se ko mbona ufite ipantaro umupira wacitse ku kibure rwose, uko uba Gusa uyu mugore wambaye imyenda ya kera. Igihe nakubwira ati iyo bagiye mu mirimo umuntu yitwaza iki? Ah, ngaho Ni ibi genda. byacitse kugira ngo umuntu nyine adasesa. Cyokora ndabona wambaye amarinete meza, hari ubanza ariyo wakuye. Iyi sigaye amaso yarabaye nka neza. Jya guhaha, jya guhaha, urebe ukuntu. Yewe Kajyana, nanagenze ndabona ubu se nshagaze aka kanya wanyuguriraga ifumbire niba uri kuza nyiyemeraho ngo yarakize. Ni akantu udupantaro twacitse, uriya uyu nk'amafaranga 500 akanyugurira umusozi w'ifumbire, ngaraza ngo imirima najya ndabonye ababeshya aba njya kwihahira. Aha, icyo nicyo nashakaga. Agiye guhaha, ngiye kwikata inyuma y'uru rugo. Aragenda none ananiwe kugenda, aranyingirana mu nzu. Ariko se mana, se mbanze se televiziyo cyangwa se icyuma sinajya mu mashini. Ariko suzi ko ndi ikigo gihari se, mashini ndayijyana nzacagenza iki shakika. Ndabona hariho n'agafone kazose nzijyana. Nibagiwe igikapu cya kazungu, kandi ejo bundi yampayemo inyanya n'ibitunguru, ndakiza noneho yanyica nsubiyeyo guhaha yo ntaranakimuzanira avese. Iyi mashini yanjye hano se, iyi mashini rero ifite blackboard. Yabeke. Blackboard. None nagutumye kuza, mbese ubundi unyuze hehe ko hari hakinze? Unyuze hehe ko nkinzeho umbwira ngo uragiye, ungereye mu nzu bate? Ntari ngombwa ngo igihugu kiticibwa cyorora ibisebe. No. Mashini se. Niko Jackson, woza umbwira ko wakize, ungereye mu nzu bate ko aribyo ngo baza kutakegura ifumbire? Ntabwo ariho nyivanye. Uyikuye hehe? Mu nzu yanjye ugeze mute na phone yanjye iracomokora? Yego ye. Phone nanjye guhamagara umuntu. Nyine mu nzu yanjye, ibyo ndabyumva nta kibazo. Wagereye mu nzu ute ko nari nakinzeho? Winjiye ute ko wari wasezeye wagiye? Hey, ngaho ngwino ubisobanurire neza, ntuneshe umutwe, tambuka vuba. Ewe. Wera, shinga hano, sobanurira uko mashini yanjye igeze mu biganza byawe. Yari yanduye. Yari yanduye se nagushyizeho ngo uze kukumanagurira ibikoresho byanjye? Sasa bizane usobanurire neza, sobanurira neza ukuntu wongerere mu nzu. Bari bambwengeremo ariko. Hehe. Wari wabana umugabo wakubiswe n'umugore? He, nibyo ngiye kugukorera rero kugira ngo ugende ubwire karitsiye yose ko kwa Kanyana nangegera ijya ivogera mu rugo rwe, ndetse n'umugabo we kuba yaramusize, yasize yaramutoje, urumva? Ewe, nese. Ziba. No. Ntabwo mbikora njye kukuyemo se. Ngiye guhangana nawe, mbwira ukuntu wagereye mu nzu. Wongera ushengure icyo kirenge aho ngaho nkwereke. Nta nongera. Wayira ugiye kuyiba, nibyo nshaka, yego cyangwa oya? Ntawe nari ngiye kuyikora. Wari ugiye kuyiba, ntiwari uri kuyiba? Oya, nari ngiye kuyikora. Yapfuye, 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 mbwira. No. Yayo nayigutumye, nayigutumye, uzongera kunyinjira mu nzu. Uremera ko wandutse kunywa? Urabyemera? Oya. Ntabwo Ugiye kuzana. Wari waje kwiba iki? Wari waje kwiba iki nyina? N'ubundi ibyo ndi kukubwira, wari waje kwiba iki? Inzara yari yanyishe. Yakuza bajya kunywa izo njaba zawe, urumva neza? Mbwira icyari cyakuzanye mu nzu yanjye. Nari ngiye kwenda mashini. Kubera ntarahiga. Reba hano, wari uje kundeba iki mu nzu yanjye? Nari ngiye kukureba. Kureba nde? Wewe. Ko waje wambwiye ngo iki? Jya vuba vuba, ntuneshe umutwe. Ko waje kare wambwiye ngo iki? Mbabarira biko. Wavuze ngo wavuze ngo imirima ngo yande mama, ngo ntabwo ukegura ifumbire, ngo ninzongere kuguha akazi, kumbuje kunyibira mashini. Oya. Uzongera kunzira mu rugo? Oya. Guma aho ngaho, uzongera kunzira mu rugo? Kanyana uramuzi, nta kintu cyari kikuzanye usibye kunyibira mashini gusa. Wapi, ntabwo nari. Na n'ubu aracyabihakana. Wambabarira. Icara. Ngiye kukugirira imbabazi kuko wakoranaga nanjye ukanyagurira ifumbire ntunyibe. Urakoze. Uretse gato, condition ihari, ngiye kugukubita inkoni eshanu. Ayiwe. No, no, no. Urumva? Urandira se mashini yanjye wari ugiye gutwara, wumvaga nzayikora? Ndapfuye. Aza guca igiti, wibeshye urengaho, nturi busiga uretse. Hasi, ntundashe umutwe. Uzongera kunyinjirira mu nzu? Ntazongera. Uzongera kwinjirira mu nzu? Vuga mbere na kangahe? Rimwe na gatatu. Rimwe na gatatu. Arabazingamo. Rimwe. Utasubirire mu nzu, wamugenga ko kimeze.